nongeye kuguha ikaze kuri Blessing Official TV. Blessing Official TV channel ya YouTube ikugezaho ibiganiro bitandukanye harimo iby'ubuzima n'ibindi bijyanye n'amakuru atandukanye bibera muri iyi si. Muri iyi si ntugomba kwigira ntibindeba. Ibintu byose bibera muri iyi si birakureba kuko bikugiraho ingaruka mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Igihe rero udafite amakuru ku bijyanye n'ibibera muri iyi si, uzagenda uhura n'ibibazo mwarabibonye mu gihe cya COVID-19. Mu gihe cyaguma mu rugo, abantu bagombaga gukurikira kuri radio kugira ngo bamenye niba koko bemerewe gusohoka n'amasaha bagomba gutahira cyangwa se kuvira mu rugo. Iyi minsi turimo cyangwa se muri iyi si tubayemo, hari abantu bihishe inyuma y'ibigenda bikorwa, wowe ubibona bikorwa, ariko haba hari gahunda yateganijwe n'uburyo bigomba kugenda bishyirwa mu bikorwa. Umugambi ni uwo guhuriza abantu bose bari muri iyi si bakayoborwa mu buryo bumwe. Ibyo bise New World Order, gahunda nshya y'imiyoborere y'iyi si. Aho turi mu rugendo rw'uko isi izayoborwa n'umuntu na guverinoma imwe, hakaba hiyobokamana rimwe n'ifaranga rimwe ndetse n'ibindi bitandukanye. Ibi byaratangiye mwagiye mubibona muri Afrika, ntabwo twatanzwe. Ibihugu biragenda byishyira hamwe kugira ngo bibashe kuyoborwa mu buryo bumwe. Muri East Africa dufite East African Community, natwe tubarizwamo. Ibyo byinshi bigenda bikorwa ndetse n'abayobozi b'ibihugu bakabitorerwa, ariko batazi aho byerekeza. Uyu munsi tugiye kureba ibyagombaga gushyirwa mu bikorwa kugeza mu mwaka wa 2025. Ubushize twabonye ibyagombaga kugerwa mu 2000, aho za mudasobwa ndetse na internet byagombaga gushyirwa mu biganza by'abantu mu rwego rwo kubagenzura. Mu mwaka wa 2025 ibyagomba gutangira gushyirwa mu bikorwa. Hagombaga kubaho kugenzura intekerezo z'abantu hakoreshejwe ikoranabuhanga ryo kugenzurira ibitekerezo mu bwonko. Mu Gifaransa babyita système de contrôle des esprits. Ibyo byagezweho, ubu birakoreshwa. Kugenzura imibereho n'imyitwarire y'abaturage bayobora kugira ngo bakacire bagenzure intekerezo zabo. Kumenya uko wagenza abantu benshi ukabategeka, ubategekesheje bake, ukabacisha bugufi bakitonda bakumvira ukoresheje uburyo bwose bwo kubababaza cyane, ukaba wabasha kubakarishya ukabashyamiranya bakamera nk'abariwe n'inzuki. Ibyo byagiye bibaho, abaturage bishyiriye ubuyobozi. Mu kanya wajya kubibona mu gitondo, abajyaga bakuririmbira mu gitondo bakazinduka bagutera amabuye. Mwarabibonye muri Zimbabwe, aho umugabe yakuweho mu buryo budasanzwe. Ikindi cyagombaga gukorwaho ni micro-onde electronique cyangwa se puce electronique. Mu gihe mu mubiri hazaba harimo utwo duce twinshi tw'izo robo cyangwa se puce electronique cyangwa se microchip, dufite ububasha buhanitse bwa kilobyte imwe, buzashobora kwinjira mu gice cy'ubwonko neurone maze bubutegeke kandi bubugenzure neza, abantu bahinduke nka za robo muntu. Ibyo bazajya babutegeka gukora byose bakoresheje ibyuma bya electronique, babikore nta mananiza bibateye. Ubwo umuntu ntazaba kibasha kwitegeka no kuyobora intekerezo ze, azaba ari ikimashini muntu cyamaze kubatwa, umucakara w'ubushake bw'abamutegeka. Ubu byatangiye gukoreshwa mu bihugu byateye imbere kandi ni no muri Afurika byamaze kugerwaho. Igitangaje ni uko abaturage bashobora kuzatungurwa. Tuzakomeza mu kiganiro cy'ubutaha, aho tuzareba ibyagomba kugerwa mu mwaka wa 2010. Wakoze cyane. Ni Blessing Official TV.